tugiye kurebera hamwe icyo umuhinzi akora kugira ngo abashe kubona umusaruro ushimishije nde umuhinzi utatu umuhinzi agira ate ahomba. Icyambere na mbere urambagiza iki imbuto. Dufite haba ari imbuto nyinshi. Ubanza iki kurambagiza imbuto. Icya kabiri habaho gutegura iki umurima. Icya gatatu ushaka ifumbire y'imborera iyo bishoboka. Iyo bidashoboka ushaka ukoresha iyihe imvaruganda. Iyihe bwohe bwoko DAP. Kuki dukoresha DAP? No kugira ngo igihingwa cyacu kizaba ari igihingwa kizamera gishimishije umuhinzi. DAP ikintu dufasha, impamvu duteza DAP ikomeza imizi y'igihingwa kikabasha gukurura kure hashoboka. Niyo mpamvu dukoresha iki DAP mu gutera. Ahatari yamborera haba ari iki ya DAP. Bivuze ngo utabonye imborera ibyakozwe gute guhinga, wakoresha iki DAP. Ubwo ngubu tuze dute tubonye imborera, dufite imbuto, dufite ifumbire, tugiye guhinga. Hari ikibazo? Aho bafite ikibazo hagati aho ngaho? Nibazaga tukiri aho ngaho tuvuze ko utabonye imborera ushobora kuyisimbuza DAP. Ntavuga ngo mbese utabonye DAP wakoresha imborera. Ubundi byombi birakorana. Utabonye DAP ufite ubushobozi bw'imborera wakoresha imborera. Imborera ni nziza cyane bitinda mu butaka cyane. Ikindi kibazo turatangira gutera. Turatangira gutera. Cyane cyane tugiye dufite imirima kenshi bigaragara ko yamaze kugunduka kubera ko ufite ubusharire. Ese umurima ufite ubusharire utakoresheje Tradivertine ishwagara hari icyo byahungabanya ku musaruro? Iyo ufite ubusharire bwinshi deja nta musaruro ute uba ufite. Niyo mpamvu badushishikariza ngo tubashaka kujya gute kongeramo iki ishwagara hehe mu murima ikagabanya iki ubusharire hehe mu butaka. Urumva ufite n'ibyo mubibona hari abahinga batabyitayeho akabona iki niyo yakoresha imbuto nziza imeze iti mu butaka bufite ubusharire hakiragira ate ahubwo abona iki igihombo. Ikindi kibazo navugaga ni uramutse ubonye iyo mborera ufite n'ubushobozi bwo kuba wakoresha DAP byose ni ngombwa kubikoresha. Ni ngombwa ariko ku kigero DAP uragabanya. Iyi fumbire nayo ibaye nyinshi ku gihingwa gihe gite kirapfa. Sibyo byiza? Nanone iyo ubishyizemo ubanzamo imborera ugarenzaho itaka unagushyiraho iki urugemwe. Nawe ko ifumbire DAP itegerana n'iki n'urugemwe ijya hehe ijya ku ruhande ikazayikururira imaze kumera. Biteye hamwe bikabyegereshwa gutwika iki rwa rugemwe rwawe rugahita rushya. Tugiye gutunganya umurima. Nababwiye ko hari uburyo tumenyereye musa nk'umutera mugira gute mucukura imyobo, ariko uburyo bwiza bugezweho no kugira gute no gutarasa iki umurongo. Niyo ugashyira ikigori muri santimetero 15 na 20 ngaho mushyiramo ikigori hano turebe. Kuna ipima mufite mu ntoki se mugenda mushakisha. Ubundi twebwe ni uburyo bushya tubonye. Ubundi twebwe twakoreshaga umwobo tugashyira hagati y'umwobo n'undi. Nyine none wari ngo ukoresha ubu ngubu shyiramo ikigori hano burya kimwe gutyo. Ubona bitasa nkaho bingana imirongo aho harabaye. Noneho yafumbira iri he yacu nyanyagiza hano uyizana hano nyanyagiza hehe hano gutya. Ubu buryo iyo ubukoresheje ubona umusaruro
mwinshi. ariko nari mfite akaba Yego. navuga ngo ubu ngubu ko tubyegeranyije Oya komeza. Nta ngaruka n'imwe. Izi santimetero zirimo zirahagije. Izi ngizi zirahagije nta nubwo ubwo se kigori ishyiramo ifumbire. Wayibonye ifumbire iyashyiraho iki kigori kirayikururira. Komeza uze. Aha. Okay. Ngaho rekera ufite ikibazo abaze. Uvuga ngo mbese ubu ngubu ukurikije uburyo anyanyageje ifumbire yihe ngano dukoresha kuri arimo kuri arimo ya DAP. Kwa ngaho muhinga mukoresheje amanuza nta ufite hectare bari ubuce. Ni ubuce. Kuri are hectare ijyaho 200. Hectare imwe irimo are zingahe? Hectare imwe irimo are zingahe? Hectare irimo are 10. Gabanya bya 200 gabanya are zingahe? Ubwo ni hectare ni biro bingahe? Yajyaho ibiro bingahe? 10. ubwo byumvikane mpamvu nawe yimbajije iki kibazo murazi ko dusanzwe dukoresha udufuniko tukagenda dushyira mu myobo. Iryo somo twari dufite rero murabona ko turi kubona uburyo bw'isomo rishyashya kandi ukurikije uko bari kuri twereka urabona ko rishobora kuba kuko ryabyara umusaruro. Icyo iringiri rusha rira musanzwe mukoresha hano utera imbuto nyinshi hagati y'ibiro 25 n'ibiro 30. Iyo ari kuri hectare ubona toni zawe 9 urazibona. tumaze guteresha DAP yenda afite n'imborera. Imborera iba yagiyemo kare ibanzamo. Ibanzamo. Iyo washyizemo imborera ugabanya DAP. Niba byari ibiro 10 kuri are ugashyira nk'ibiro nka 7. Aha ufite ikindi kibazo abaze. Ubwo mwari mumaze kugisubiza uno mubyeyi ariko nkumva nkifiteho make. Ntacyo baza. Ubona ibigori biba biteye ku buryo bwiza butuma ikigori cyashisha umusaruro, ariko mfite impungenge ko ibi bigori nibizakura bizafatana. Ntago bishobora gufatana. Usanga nta rumuri ruciye hagati y'ikigori n'ikindi. Aha urabona hagati y'iki kigori na n'iki kiraha harimo kangahe? 75. Ubu urumuri n'uruhagije? Aha se kuri iyi nta kibazo. Urumuri rwahana hano rufite urumuri aha ngaha afite urumuri rurahagije cyane ko wenda nshatse kunganiraho aho iyo ikigori nanone kigize urumuri rwinshi cyane buriyo mpamvu ubona ari ikintu kinini ariko kigaheka igihago. Bijya kenshi biheka ibihago kubera ko nanone byagize urumuri rukabije. Nende wabifashe ngabikore bekora turebe. Metero 15. Hari igihe mutera byinshi mu mwobo mukabirimbura. Nimujya mubikora? Aha ngaha wakirimbura? Aha wakirimbura? Aha komeza. Ndeba acakanogo gatoya nyine kugira ngo ashyiremo ikigori. Aba ndeba akanogo ari gatoya aho umuntu aramutse arengejeho agataka nyine ku rugo. Oya nta kibazo wataba bisanzwe. Ahubwo igihe kibagara mugenda bisukira iki? Itaka. Mpamvu twajya duca ikinogo kirekire nkeka ko ari wa mwanya twasigaga wa yafumbire twabaga turi bugende dushyiramo kugira tugisigire aho kizamerera. Nkeka rero hano wabikoze urabona ni uburyo bushya bwayo. Ubuse twagira icyizere ko nta byonyi bizarya izi mbuto. Byonyi ntago nayo. Ugiye gutaba se? Ntidutaba se? Turataba. Undi nashyiraho ifumbire. Uwayishyizeho kare nishyizweho n'undi. Herezo uyu nguyu yayishyireho. Nishyirweho n'undi. Hanyuma n'undi nawe acukure hepfo hariya. Herezo undi nawe acukure hariya hepfo. Buri muntu wese aracukura hano, aracukura. Kuko nimwe ejo uzabone kubyigisha. Hano umusaruro wawe uriyongera. Iki kigori cya pisi ni giheka 2. Giheka 2.
hari ufite ikibazo kugeza ubu ngubu? hari ufite ikibazo akibaze ko dukeneye umusaruro. ikibazo njyewe ndaza kukibaza ku kigendanye n'umuheko. sinzi wenda niba ari uburyo twabiteraga, ni hakeya ushobora kubona apisi wenda muri seze tuyikoresheje, ni hakeya nabonye yahetse. Ntabwo yahaye ifumbire neza, iba yagaye. Tugiye gutaba, twatunganyije umurima, twaguze imbuto, ifumbire, turateye. Mutabe tugiye kubagara sasa. Mutabe tugiye kubagara. Wavuga ngo ibyonyi byabikura hehe? Ari cyo ubona wagishyize hejuru bigendereye. Aha, okay. Hanyuma rero iyo bimaze kumera, ikigo gifite amababi 4 cyangwa 5, mumenera iki? Ubutaka. Turumvikana? Mwita mugira mute? Mumenera. Ntago mumenera ubutaka, mumenera ikigori. Siko bimeze? Mumenera iki? Ikigori. Cyagira mu mababi 9 8 ugashyiraho iki? Ifumbire ya ire. Mwe murabyumva? Cya gihe kikimara kumera kirakoresha ya fumbire ya DAP. Kiba gishije kimeze neza. Cyagira amababi 9 ugashyiraho iki? Ire. Hari igihe haba hajemo ibyonnyi bya nkongwa. Mujya mubigira? Bitutera umuti. Mutera kangahe? Dutera ubundi nta muti ufatitse wavuga ngo nibo abantu abahinzi bifashisha. Oya, inshuro mutera. Imiti ku munsi igenda ihinduka. Inshuro mutera. Tera 3. Aha. Atera kangahe? 3. Wowe utera kangahe? Wowe utera 3. Wowe utera? Ibyo byo ntago twabitindaho. Biterwa n'ukuntu warwaje. Turumvikana? Biterwa n'ukuntu wagize ute? Warwaje. Ariko ubundi akeza ni 3. Mwe murabyumva? Ni kangahe? Ni 3. Kubagara biba kangahe sasa? Twameneye. Tumaze kumenera. Twashyizeho ifumbire. Hakurikiraho iki? Gusukira iki? Cya kigori. Ugihereza iki? Itaka. Ibyo murabyumva? Murabyumva? Murabikora? Ibyo bintu byose n'ubikora, uzabona umusaruro uko ugomba kujya gute kuwubona. Harabona abaje ngo NPK. NPK ikora he? Ningiye navuze mu mbuto. Mu mbuto. Buriya rero akamaro ka NPK ntimujya muyikoresha, n'abandi bayikoresha, ariko NPK niyo ituma ugigira intete. Intete n'uburemere biterwa na NPK buryo. Abenshi bayikoresha, ariko iyo uyikoresheje uba ukoze intete yawe nini cyane. Ariko yo ntago yikoresha, yo uzungira ute unyanyagiza hehe mu murima. Niyo utahita ubagara bitangiye gufura waringa kuzana bya misatsi. Ubona iyo kizanye umusatsi itangiye gutegu guheka. Ubu urimo gukora iki? Ikigori. None urimo urakora iki? Ikigori. Ushyiramo ka NPK gakeya. Ariko n'utagashizemo nta kibazo. Ariko ubundi baye byiza wagashyiramo. Tugeze ikigori cyasamburuye. Hakurikiraho iki? Mukora iki? Muratebeza muti narahinze umusaruro. Icyo dukora no kuguma gusura umurima kugira ngo turindamo byabyo. Ibyo umuhinzi nyamuhinzi asura umurima we kenshi. Umurima usura mu gitondo, ukora umurima wagize ute waramutse, ukaza kuza izo rimaze kuva. Ese amababi y'ikigori ntiyahindutse? Ese niba yahindutse byatewe n'iki? Mujya mubikora? Ukonye ukaza ikigoroba ukareba ko umurima wawe umeze. Iyo hari indwara yaguteye irimo uhita ugira ute? Uhita uyimenya. Mujya mubikora?
mujye munabikora mutabikoraga. Ubundi twivuga ko ibigori bibanza bikuma bikicurika, siko bigenda kikuma neza. Ariko amasoko tuba dufite hari uwumva ngo biragura magana angahe akayifata bitabya bitaricurika. Nimubikora se? Ntimubikora se? Bigifite amata kugira ngo isoko ritamucika. Ariko ubundi umusaruro mwiza urabireka bikuma, ariko abenshi muri mwebwe murabigubuza kubera iki? Isoko. Ndabeshya se? Icyo ni icya kabiri. Ngiye guhinga indi sezo, ubikuramo vuba vuba. Ubwo se ngaho umusaruro turafata gute neza ari ngo murimo kuwica? Ngaho mumfashe. Isoko ryakwatatse ugiye gushyiramo ibindi bihingwa, noneho mujye mwihangana. Siko bimeze. Apisi irabikika, iyo wese ari kuri 25 irabikika, ishoka kumungwa. Siko bimeze. Aha, icyo kirarangiye. Muzabigerageza se? Isoko rabo rizabarusha imbaraga. Ariko ntimuzanagurishe make ngo ryabacitse. Tudushaka ko muva muri kujya mu rundi. Siko bimeze. Icyo kirarangiye. Ubu iki kigori nibwo kikiva mu murima. Ntago mpamvu mfite ibipimo, ariko wari umukagira ute ukumva ko kiza ute kuryinyo. Siko bimeze. Ukumva nk'iki cyararengeje kiri 10 na kuva ko amata agize gute yagabanyutse bishoboka. Siko bimeze. Ubundi hari ibyuma bitubipimisha, twe dupimisha ibyuma tukabibona. Ariko namwe mujye mugerageza umve ko ikigori cyumye cyane, ariko rero isoko se kandi cyumye cyo kiremera. Noneho ikindi kiri kuri icyo kibazo yarabajije, ndagira ngo nanone ubasobanure byibuza ikigori cyemere kuba cyavungurwa kikajya ku isoko kugurishwa kiba kiri ku bwume bwa kangahe? Aho hantu rero biratandukanye biterwa n'isoko ugize ute ufite. Rero icyo umuhinzi cyo twe twamusaba ni uko ikigori kikuma neza, kuko gupima ntibyoroshye. Urumva isoko ryo rigutegeka. Ikindi kintu musigaye mukora cyane gusimburanywa iki ibihingwa mu murima. Mubigenza mute? Guhinduranya ibihingwa mu murima cyane turabikora, kuko cyane nk'ahantu twasaruye ibigori kenshi dusimbuzamo ibishyimbo cyangwa soya. Bitewe n'uko ibyo bintu bibiri ntekereza ko biba bidahwanyije indwara, cyane ko ushobora guhita usubizamo ibigori. Ubu yisezo mugiye guhinga iki? Ubu ngubu yiseze ahantu hasaruye ibigori hahaje ibishyimbo. Ahavuye ibigori hajya iki? Ibishyimbo cyangwa soya. Uko bimeze. Ni mutabikora muhura n'izengaruka. Sinzi niyo wenda hari undi wagerageza kubisubiza, ariko ndayamba udasimbanyijwe ibihingwa mu murima ugahinga ibigori buri munsi uhura n'izengaruka. Nta musaruro nabona, nta musaruro wavamo kubera ko bimuka kubera ko cya gihingwa wenda aricyo kiba kivuyemo, ushobora gusubizamo ikindi gihingwa wari ukuyemo runaka ugasanga ntabwo cyishimiye bitewe n'uko icyari kihavuye, wenda hari izindi bafashe. Wenda kenshi twe dukunda kuvuga ko gusimburanya ibihingwa mu mirima bigabanya uburwayi bw'imyaka yakabaye iri kurwara, kuko nukuramo ibigori ugashyiramo amasaka ntacyo uhinduye, kuko n'ubundi indwara ifata amasaka n'ifata ibigori. Rero havuye bino binyampeke ariko byerera hejuru, twagomba gushyiramo ibinyamisogwe byerera hasi ko biba bitanganya uburwayi. Abisobanuye neza. None ikindi cya kabiri, iyo uhinga igihingwa kimwe utagisimbura uba witeje indwara itazava mu butaka bwawe. Turabyumvikana. Ariko isimbanyijwe ibishyimbo n'ibigori, soya n'ibigori, uba wongereye cya gihingwa cy'ibigori umusaruro. Ibishyimbo na soya byongera intungwa y'igihingwa mu butaka. Buriya mizi muzarebe murimbo nimara umuntu umeze nk'utubuto ku bishyimbo, turiya ni ingenzi hehe ku kigori. Mwabyumva? Mujye mwirinda guhinga ikigori buri gihe. Hari ubwira ngo ngiye ikigori ntagihinze ntabwo nabaho. Niba hari, ariko ejo bazabikurura indwara.
ikindi bariya nkongwa muyibeshyaho. Nkongwa irya moko 80 y'ibihingwa, irya moko 80 y'ibihingwa. uretse wenda ko ntongeyeho nkongwa idasanzwe. Ariko ntacyo buriya irya idasanzwe rero n'ibigori cyane cyane. Buriya niko aho muyibona, hariba mu rubingo, hariba mu masaka, irya amoko n'amoko 80 y'ibihingwa. So ibyo wari uvuze nibyo. Ikindi cya kabiri, nka kiriya kigori mwasaruye, buriya indwara mw'ibiramizi buriya irimo. Ariko n'ubutaha ndashaka yansura imirima y'abantu bahinze apisi, nkayireba mu mirima ko mwabikoze cyane rwose. Ahubwo nuko dusengera imvura ikaba. Uyimva uhumuri kubona umutambyi, imvura igiye kugwa ngo mutere. Imvura igiye kugwa rwose ubu ngubu. Mu mutara atangiye kugwa, mwigira ikibazo, imvura igiye kugwa. Muhinzi, emera impinduka, wakira udushya maze witeze imbere.